You are welcome to King Media TV, igakweditinga neza video yawe, imiziki yawe, ifoto yawe, tutibagiwe na video zawe. Ushaka kuduhamagara ku bindi bisobanuro birambuye, watwandikira. WhatsApp yacu ni 0790076574 cyangwa 0722810018. King Media TV Show, wazi igihe. Hello guys, wewe tugiye kubana kuri King Media, ndagira ngo nkwigishe ukuntu muri WhatsApp yawe ushobora kuba watungamo yenda WhatsApp ebyiri cyangwa eshatu cyangwa enye, bitewe n'umubare wa WhatsApp yawe ushaka. Okay, rero nanone dutangiye gute? Tugiye kugenda dushaka WhatsApp yacu. Uragenda winjire muri WhatsApp yawe. Ukinjira muri WhatsApp yawe urahita ukora iki? Ukinjira muri WhatsApp yawe urahita ujya muri chat yawe bisanzwe, pana kujya status, community. Wowe urajya hano kuri chat nyine, hano uchatingira n'abantu zawe n'abagabo bawe. Numara guchatinga nabo, urahita ujya ukanda hano ujye muri setting. Ukinjira muri setting uhita ujya hano muri nuza, urabona kuri nuza, kuri profile yawe. Njye banyita On The Beat. Noneho kano kantu kameze nka plus, we urahita uza ugakandeho. Ndakeka hari abantu batari kukareba, batari kukabona akantu ka plus, kano aha, aka kantu ka plus kari hano nyine. Aka ngaka weho uragenda ugahita ugakuraho. Wamara kugakuraho, ubundi ibintu bigahita byawe biba bimeze nk'aho ari special, ari fresh nyine, ugahita ukinjiraho nyine. Okay, twagiye tukinjiraho turebe ikintu badutegeka. Se baradusaba iki? Okay, utegereje gatoya, network ziba ziri kwigira insazi zanzemo ukuntu. Uko wamfataga koko game zirakinwa. Okay, tukigakandaho sasa bahita batwereka ngo "Add account". Wowe tugenda ugahita wandika hano kuri, ukanda hano kuri "Add account" hano hasi. Okay, ndakeka ibintu biba bigiye mu buryo bumeze neza, ni uko data agenda zifunze wenda kubera ko connexion zanjye ziba zigenda gake zikagabira, ariko ndabizi iyo ubikoze neza bihita bikora ipari. Ndakunda ugahita bagusaba nimero, wamara gushyiramo nimero bakakubaza nimba ari iya nyayo, bakayisubizamo, bagahita baguha code yawe ugomba gushyiramo. Wayishyiramo, successful bro, biba bikunze bigenze neza. Ewana, ugatangira kwenjoyinga nawe, uva kuri WhatsApp imwe ujya ku yindi WhatsApp. Ndabizi birakora bigakunda. Okay, wowe wabanye nanjye, nagira ngo murabure kuri kano kantu. Hari abantu benshi batakazi. Kuba ukamenye nanone nabwo ni akandi gashema, kuba ugiye kujya ufata umusozi zawe ukazitunga kuri telefone zawe ari ebyiri. Okay. Wowe nitaga ama desire, so wareka kunsiga njyenyine? Yenda siko njye nabikekaga. Bwari uko wamfataga, yeah. Migiso on the mix.